yewe niko sha urupango buri muranyaraho hari itafari y'ishyo cyangwa bakubwiye ko barwubaka so yigeza kiraho n'umuganda numwe se mubye uburyo bumfasha mbo wagira ngo nguteje isuri utanye neza wabi mu biki niko se mubye koko tutabeshye kunyara bugeze wumva ari hehe byateje isuri boshe ndimvura ngo ngwike ubije utase kutari ako sindiyo boss wange nge ushatse wanambabarira nkagenda ngo nturiyo ubije utase kare byo ndi kukubaza None se hari ibicuri kumbo no kona byo biri kumwe n'imvura. Yendo wabinyariye nabyo birabura. Ibyo se byabaye uretse by'amahane n'umbujinya wazanye. Afye, nimba atari nako byagenze, yo nayo ubusa. Pa kuba nge mwifata unyerera ku gipangu. Ndagufungisha. Ako se kuko wambabariye kuko nari nkubwe ko nawe byakubaho. Urambwiye ngo nange nanyara ku rugo rw'abandi. Mbega gasuzuguro we. Ahubwo ndahita musabira bagukatira imyaka ibiri. Urumvikana? Urabona ngo urananse byadi. Ako nasabye imbabazi n'ukuri pe. Nicaha ndakemera. Sindi no kugorana rero kumfungisha myaka yose hejuru kunyara wabukabije pe ngo naba nakabije se wari uri mu ruhiri igipangu cyane urumva umuntu kwateje asche rebe jiwa wa meri ninginze nakunagize nasabye mbabazi ako bundi wibonye mbicisha urabona nyuma yo kunukiriza igipangu urabona agasuzuguru nyeretse umuntu uko wari wasanzwe sha uyu muntu uko wakubwira ukuntu hanyaye nange ubwanjye nshinyiriza numva hanukiye akurumva ibintu ubutunze wowe ngwiki atuye wawuteje se wasaba se sha uyu muntu uko ni karande y'iwanya ahubwo ariko uranyumvira abahu umuntu agukosereza akakurusha n'umujinya nagukoshereje ne kahubwo nukomeze kuzana ibyo bintu byo kunsebya ndi kujyana mu mategeko bakaguhana ko bashobora no kugucindishiza akababaro nyitondere wewe yegegeye none uri mwakana kare wowe uhanyaye zana mafata nshinja kuhanyara ahubwo ikigaragara nuko nawe usanzwe uhanyara ahubwo ukabuje ugasanga nagutanze kunyara mu irigara ryawe ahubwo kandi kantu utaruzi umwe urugo rwawe ruteye ahantu heza ho kunyara kuko abaturutse hepfo n'abaturutse ruguru bose babona ko hano hari ahantu heza ho kunyara sha akandi kantu utaruzi rero nako nkakubwira iyi niyo bise public toilet ahubwo yanyaye ureke zimwe bajya babeshyera sha bega kanyaro k'umugabo urahanga umva sha ntabyo wumva sha ahubwo n'uhonda nibutse kwanza ni wowe uhanyaye wiki ni wowe uhanyaye niko sha ntabwo ari wowe uhanyaye ni gute umugabo nkawe urumva wambara neza ufite ubwanwa nk'ubwo ngubwo unyara ku muhanda usiko kunyara ku muhanda ari 500 ayabo ari hehe ubwo ahanga hano vuba vuba akumiro ni imyo y'ikimasa ntabwo ari wowe uhanyaye imyo z'ibimasa zijemo gute ubwo noneho wanasinze kwari ikinyabiziga wasinze ni 150 wenda kuko ntacyo utwaye ni 100 kongeraho 5 by'ukunyaye aha ngaha biri hehe kutanshika biri hehe bo turakizwa n'abantu biri hehe sana bitanu woranyara wangize ukanabihakana abantu bo batuye mu cope umuntu anyara ku muhanda rero nicyo yishisha yarangiza akarukurusha n'umujinya ahubwo munige ntagucika atayaguhaye none se shahaza nabimenya abantu b'iki gihe ko bataye umuco he ndabimubwiye ngo nyaye ku muhanda akarusha n'umujinya ariko uwo muntu nari bucike 5 biri hehe kwari ntago yancika pata yama 5 biri hehe wowe mwana shyira hano ubwo gwe nimva cyo ngicushu kiranye cyuza kandi cyo nsanze cyanya ahubwo yawe ari he asubu ni ninge gusuhanya ariko niwe nasanze none uragira ngo nishyurire nabahabanje aho simbazi wonzi niwe nifati nange sindi Yesu rero ngo nange nitangira ibyaha by'abandi asubu ni nugira abana ndamufite umwe apo ubwo bihwaniyemo gute ubwo nyine bivuze ngo rero ubwo umwana wawe ajya hanyara ntabwo ibyo yabikora ubwo rero n'umugore wawe ubikora ariko wasaze umugore wanjye ntago yanyara hanze ngo ntago yanyara hanze apu ahubwo ngo wowe anyara mu nzu noneho ndebe ari hagati yanjye nawe njye unyara hanze wo kanyara mu nzu umubi n'indi umubi niwe wacyohe halo nese cya mario wambaniye wa mwarimu yigishiriza umwana se sha boss ni ukuri namushatse ariko nakubeshye namubuze wamubuze gute kwa bari mu buzi naha koko baruzuye ariko si ikibazo ni iki abarimu bahari bakwigisha umwana wagafata umva sha mwana wa mama cyakira umwarimu wangishiriza umwana kuko nta bwenge ntabwo inka inka rubebe none ikimbabaza none iyo nicaye mu bandi bagabo turi gusangira nkumva barimo barandatisha ngo abana bo ngo wa mbere ngo wabaye uwa kure ngo ni uwa gatatu nawe uwanjye ishuri yari kurabye sawa ntacyo rwose gusa hari undi mwarimu wanyuma nizeye yereka nze mbanze mubaze niba yaboneka ndahita nkubwira sawa rero ubwo nkubwira uraza kuhita umbwira none se bose ko nize ubwarimu wampaye uwo mwana wawe nkamukwigishiriza reka nshaka kumwigisha kunyara ku ngo z'abantu kunyamara umumaye ngiye nazamwigisha wenda ukazanenga ariko warebye ibyo ni ugushaka amafaranga njyewe umenya ko nta mwana wanjye naguha oke wowe nimba uri kubona none hari ugushaka amafaranga wowe mumpereze mbanze mwigishe wowe uzanyishyura hari uko umaze kubona ko hari icyo yamenye oke ntacyo reka mugure ariko sinzi njye numva ijambo ifaranga mu kanwa kawe
kugeza umwana wanjye agize ikintu amenye. Tumvikana? Humura nanjye nzayakwaka ruko yagize icyo amenye. Sawa tugenda. Nawe se uyu ni wa mwana kugira ngo ugiye kujya wigira. Eh, iyi niyo nka ngiye kusanya nigisha. Baragita inka z'umana nyamahe. Ko mwami Yesu subuhana. Eh, nubundi nanjye nuko umutunzi ubwo nawe ugomba gushaka uko uzajya ubigenza. Hoye we ntacyo mundukire ubwo mukanyuze kuzura ibahana ibintu bigeze. Nuno shima ubutunzi gira kavanze. He? Sawa rero ubibanza wigishe ni numva icyahindutse ndayiguha. Sibyo? Ubwo rero nanjye mbaye ngiye tangira akazi. Eh, peti ngaza ni nebe hano hanze dutangire twiye. Ingura kirizura mu mutwe ni vide pe. Ibyo ni bikureba ntiwaje kuneka hano. Nyigisha cyangwa utaye. Okay. None se ngo mu masomo ni irihe wumva? Ntaryo. Bivuze ngo ahora yumva ahubwo ratahoraza koroshya akazi. Ibyo sinabivuze. Byivuze se ni irihe somo wumva kurusha yandi? Ntaryo. Ko si mwana wowe nta somo narimwe wumva? Ubwo mbaye ndyumva wowe wabukora iki hano? Wowe nyigisha wereye kuri zero. Kwa muganina nibagiwe kuri inka. Inka ni wowe shanje urabona ndimo kurisha. Okay, none ka ngurugira kugira ngo twige imibare neza. Abanyeshuri bari ku ishuri ari 10 bari gukina umupira. No muri abi 10 babiri baravunana bavunanye bahita bavana mu kibuga bose ubwo ngubwo hasigaye bangaye mu kibuga ibyo ndumva babaza arbitre kuko ni wasifuye mu kibuga nyine ni ibyo ndi kuvuga nyine ahubwo ndagira ngo bari wowe ubisubize ndi kuvuga ngo urumva aba bakinyi 10 bakinaga umupira havuye mabo babiri haba hasigaye bangaye uba arbitre imba tarabamenya basigaye mu kibuga ubona komiseri ni yamenya basigaye mu kibuga ra nyine bo baza basigaye mu kibuga ahubwo nyine ndagira ngo wowe umbwire ngo basigaye mu kibuga ni bangaye kuko turi kwiga Nimbikubwira se nanjye nabizi birakumaririye. Usiri debe ry'umwana ritumva ndarigeranera. Idebe ni waguhaye akazi udashoboye. Kandi ubikicana na kimena. Nuko wigisha se? Eh. Nuko nigisha. Kuko urabona kenshi nyine iyo wigisha abana imibare, biba ngombwa ko wifashisha intoki nyine kugira ngo basobanure imibare bayumve vuba. Nawe undi se n'uyu mwana wawe yaramaze gusubiza ikibazo naye imaze kumuhereza nyine ambwira ko zino ntoki ari eshanu. Ni umuhanga cyane rega naramukunze. Uyu mwana ni umuhanga byo mu rwego rwo hejuru. Eh. Sano no komeza akazi kawe. Ubu rero ngo bazi ngo bafite umwana uzubwenge. Idebe gusa byuzuyemo ni gikoma wowe. Nimbere kukimbona amaso waje ukakinywa ko mboni nyoto kwisha. Yego ko mwami Yesu. Nakose ubuhano. Yego tuve mu magambo dukomeze byatuze. Ubundi se kare kose wigiraga ibiki? Okay none ka nguhindurira ibikero, sibyo? Umukire yari afite imodoka 10. Azohereza kujya kuzana ibiryo mu ntara. None uziri kugaruka. Eshatu muri za zindi 10 ziba ziraguye. Ubwo urumva aratashye zingahe. None sizo modoka zaguye abashoferi bazo bareba. Ibyo ntahagari ngombwa wowe subiza icyo kibazo. Bibaye atari ngombwa ni wakabaye imbajije icyo kibazo rero. Ibuka ko turi kwiga ari nayo mpamvu ndi kukubaza ibyo bibazo byose, eh? Nawe usubiza utazanye mu bwenge bundi bwaho ngaho nawe kuko. Wowe nsubiza ahubwo urumva haratashye imodoka zingahe. Ariko reba ndi nk'umukire nkohereza imodoka nizigarukane n'izindi. Ibyo bishoferi natambikona. Iritebera, eh? Wowe nakubwiye ngo ibirungu haye ni urugero ngaho nsubiza. Hako nanjye ndigusubiza ibyo wambazaga gusa izo ngero zawe ziri kundakaza. Aiwe, imodoka zanjye 10 we. Nga. Kampindura ingero kuko umva watangiye kwikubira ibintu. Kare kose se nubundi wabuzwaga niki? Kandi utanga ingero zishoboka. Okay, sawa. Nk'ubu none wowe ndamutse nguhaye nk'amanda za 5. Karyamane, urumva asigara ngahe? Yazane nyarye nibwo nza kumenya asigaye. Kuse wacyana wumva ute? Tuza sha, igihe wahera nyigisha nibwo ingero nziza za manda. Ahubwo nutanda nayo manda zisinongeye kwiga. Kiranga akura manure basigaye. Aha twumvikanye kurya ne apana gukura mane kandi nibwo ndibwige nciza n'umutima hamwe. Aha cyo nyine pfa kuyarya nyine tuture basigaye. Asikuru kurya cyane. Nibwo ndibwige cyane. Wabarasigaye utiriwe yarya yose.
Hena no mungu ure romaze kurya amandazi. Ndakeka no mungu bibi bari rugiye kuyumva neza. Ufasha amandazi atanu nazanye ugakura mana uri. Ubwo hasigara ngahe? Nari ndazi narimwe risigana. Tekereza neza undi utekereze neza. Ntabwo nakirirwa nekereza kuko ni ibintu bigaragara. Nari amandazi ane kandi urabona ko hano nari ndazi ryasigaye rero bihwaniramo. Bese ko ariye nyine wari yatanu ubwo bivuze ngo hasigara irindazi rimwe. Iryo rindazi rimwe rero riri mu gifu cyawe. Fayo hano. Hagarangaho fafu. Akira. Itobamba rufafu. Cyana kigize idebe kitajya cyumva. Hagukirwa giterana n'abantu n'amagambo. Tuze shape po ya kuma. Je hano gutyo. Ibyo ni ibihano byibeshye noneho bigwe mwereke. Tuza sutaza kwiriza. Tuza kwiriza. Gaho tuza. Aha. Uraza kubimenya noneho. Uraza kubimenya? Kanzane n'imoni nako kwanza wewe ndabwo bitumva. Utanje kubigusha? Okay. Ako ndabona bino bihano wabiciye amazi. Unze nkuzana ibi. Ushobora kuzaga inesha umutwe nange nzajya nguha inzoga nazo zigutesha umutwe. Ari uranziza iki koko? Ko ndi kukwigisha ibintu byose nagira ikintu kimufata ubwo ufite icyo kibazo. Wihumurije umusuzi w'inguru base ko numvise ngo utera kwibagirwa. Ibihe bibazo ziri kuvuga ko byananiye. None se icyo bigukuramo gatatu ntibyakunaniye? Nawe uri kumbeshyira koko kare ntibyananira gute se tutabeshye? Uramenye se noneho? None se umunani noneho dukuyemo gatatu ni kangahe? Ni gatanu bana. Noneho kane dukuyemo kane ni kangahe? Zero birumvikana. Aha ntiwumva se noneho kuko wamenye ubwenge? Tugende mpita mbyereka akavuge wako kanya atamo ibiceri byanjye. Tugende sha. Bana papa nuza sha noneho sohoka utuze umavanse. Ibintu nakubwiraga njye aka kanya rwose. Wabonye ko umwana yafashe erega nyine yabikubwiye. Njye ndigisha nibakurikire. Ese ibyo wamwigishije ni ugusinzira. Ibyo se kandi kuvuga ni ibyo ko namwigishaga imibare wowe ubwawe ntiwabibonaga. Ngaho murere. Uyu nawe abanengushye pe abanengushye kandi n'ubundi nashakaga kunyihera avance erega n'ubundi yabifashe ushaka wawe n'ayama. Ok reka dutegereze isaha imwe arababyutse ngo ni kuyaguha nawe ubundi naba atarabyuka ngo numve ko ibyo wamwigishije yabifashe habe n'igiceri cy'ijana naguha. Ako si koko nta byakose wowe tegereza turebe ngaho noneho mubaza singuye mubaza narumve ko atabifashe. Ese ratatsuki ufashe kabiri ukongeraho kabiri byabyara kangahe? Ibyo se ko numba tutabyize. None si byo wamwigishije ni ibi? Oya kamwibarize wari kumubaza mu buryo tutizemo, si byo? Kamwibarize mu buryo bwanjye twebwe twizemo. Ratatsuki ufashe abagabo babiri ugateranyaho n'abagore babiri urumva byabyara kangahe? Tsuki ngaho subize. Ubwo nyine byabyara ingo ebyiri. Ibyo wamwigishaga? Namwigishaga neza nabyumva. Ubwo sinzi ukuntu bigenze pe. Erega mureke gushwana, ufashe umugore umwe ugateranyaho n'undi mugabo umwe ubwo byabyara urugo rumwe. Kongera ugafata undi mugore umwe ugateranyaho undi mugabo byabyara urundi rugo. None se urumva atari ingabyi? Ese tsuki ufashe imineke itanu ugakuramo ibiri hasigara ingahe? Ngo nkuremo ibiri cyangwa ahubwo nkaryamo ibiri? Nabyo ntacyo. Banza uyizane nyirye mbari isigaye. Wumva wowe ibintu nakugishije. Ha noneho dore ngiyi ngaho ryaho ya yindi ibiri maze uba risigaye. Naho ubundi se uyu mwana ugira ngo harabishobora da? Ko si buretse nde? Fakari namwigishaga nkabona arabyumva. Koko wakaze ubwenge? Azi ubwenge pe? Urahajuriye ko atatakubwira igisubizo. Atari kuyihirika vuba vuba araje kubwira igisubizo. Ok ndabona uyimaze noneho ngaho mbariye isigaye. Ahubwo se papa ko numva utu tuneke turyoshye wareka nkaryaho akandi kano? Ok ntacyo mwana wanjye urabizi ko ari we mfite wenyine urye ntacyo nakwima rwose. Yee rwose yirye dore n'isubo wanayihashye. Urangize uhite umbwira isigaye. Umaze ngaho mbwira isigaye rero.
isinda ni indogani. Sha papa singu beshi wari wambwiye kuko nayirengeje sinamenye igisubizo. Ubuse ngubwira ari kabiri kandi nayirengeje. Gose mubyeze ibyo ihangana ihangana uyu mwana wa harakano gutene nibagiye kumwigisha ndaje mukanye. Aratamenye ibisubizo byose tujyane gatoto. No, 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 no